Iyo wamenye ko naje gusanga isi n'ubundi dutuyemo ntabwo rimwe na rimwe ntabwo ijya idutegeka. Ariko abantu benshi naje gusanga hari igihe dukora ibintu twibwira ko ari ibyo byatubera nk'inyungu. Ni byiza igihe cyose, kandi ndanaburira n'urubyiruko rusanzwe. Burya kugira ngo ugire iterambere mu buzima bwawe hari ibintu byinshi bigomwa, soit kunywa inzoga, kandi burya itabi, urumogi ntabwo bikunda kuba ari ibintu byiza cyane ku rubyiruko, ndetse n'usibye n'urubyiruko, no ku bantu bakuru basanzwe. Ni byiza kugira ngo twese tujye twirinda kandi turinde na bagenzi bacu, kuko urabona tujya twiga kuvuga ngo amahanga.